Kwiga Ikinyarwanda. Kumenya gusoma ni ingenzi mu buzima. Ntiwajijuka utazi gusoma. Iki ni ikiganiro Twiga Ikinyarwanda kigenewe abanyeshuri biga mu mwaka wa gatatu w'amashuri abanza. Gikorwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda ku bufatanye na USAID Somumenye ku nkunga y'ikigo cy'Abanyamerika gishinzwe iterambere mpuzamahanga USAID. Mume urubuga some abanyeshuri bo mu mwaka wa gatatu w'amashuri abanza ndabasuhuje mbahaye ikaze mu isomo ry'uyu munsi kuri radio. Muri kumwe na mwarimu wanyu Rita. Ndabasaba kujya mutega amatwi mwitonze amabwiriza ndajya mbaha. Muriteguye, muri abana beza, reka dutangire. Ese muribuka umwandiko twasomye mu isomo riheruka? Ngaho bwira umuntu muri kumwe umutwe w'umwandiko twize. Cyangwa niba uri wenyine uvuge mu ijwi riranguruye umutwe w'umwandiko twize. Murakoze cyane. Umwandiko twasomye ni imbata n'inkoko kazi. None se muribuka icyo umwandiko imbata n'inkoko kazi watwigishije? Ngaho bwira umuntu muri kumwe isomo twakuye mu mwandiko imbata n'inkoko kazi. Niba uri wenyine urivuge mu ijwi riranguruye. Murakoze cyane. Mu mwandiko imbata n'inkoko kazi twakuyemo isomo ryo kugira impuhwe no gufasha abagize ibyago. Kwiga Ikinyarwanda. Babyeyi, umwandiko tugiye gusoma muri iki kiganiro uboneka mu gitabo cy'umunyeshuri cy'Ikinyarwanda cyo mu mwaka wa gatatu. Niba umwana ataragitahanye muhira, wagisanga kuri murandasi ku rubuga rwa REB rwitwa e-learning.reb.rwa. Niba ubasha kugikuraho wakireba ukajya ku rupapuro rw'185 tukajyana. Niba kandi utabasha kugikuraho ntugire ikibazo, urabasha gufasha umwana gukurikira isomo utagifite. Reka twumve aka karirimbo gakurikira mu gihe twitegura. Abana muteze amatwi radio, uyu munsi tugiye gusoma umwandiko mushya witwa Magirirane na Mahoro. Kubafite ibitabo byanyu by'Ikinyarwanda, nimurambure ku rupapuro rw'185 kugira ngo tuze kujyana. Kubadafite ibitabo namwe, muze gukurikira uko nsoma kugira ngo bize kubafasha gusubiza neza ibibazo byo kumva umwandiko. Nk'uko nari maze kubibabwira, umwandiko dusoma uyu munsi witwa Magirirane na Mahoro. Reka nsubire mu mutwe w'umwandiko wacu. Magirirane na Mahoro. Ngaho twese tusubiriremo rimwe. Magirirane na Mahoro. Murakoze cyane. Ngaho nimureke twese twitegereze iyo shusho iri munsi y'umutwe w'umwandiko wacu. Murahabona iki? Nge ndahabona abanyeshuri bahagaze, imbere yabo hari abarimu batatu. Ndahabona kandi umunyeshuri w'umuhungu uhagaze hafi y'abarimu, ameze nk'urimo kugira icyo abwira bagenzi be b'abanyeshuri. Siko se namwe muri kubibona? None se mugendeye ku mutwe w'umwandiko wacu Magirirane na Mahoro, niyo shusho tumaze kuvuga iri mu mwandiko, muratekereza ko umwandiko wacu uza kuvuga kuki? Ngaho bwira umuntu mukuru muri kumwe icyo utekereza ko umwandiko wacu uza kuvugaho. Niba kandi nta wundi muntu muri kumwe, ukivuge mu ijwi riranguruye. Ni byiza cyane. Ntimuze rero kwibagirwa ibyo mwatekereje, kuko turaza kubigarukaho nyuma yo gusoma tukareba niba ko kuko mwabitekereje ariko byagenze mu mwandiko wacu.
nije urabanza gusoma. Mu gihe ndabansoma hari ibyo nza kwibandaho cyane kandi nshaka ko namwe muzajya mubyibandaho buri gihe yo musoma. Ndajya nsoma buri jambo neza uko ryanditse. Ndajya nkurikiranya neza amagambo agize interuro kugira ngo yumvikane neza. Ndajya kandi nsoma nihuta, nduhukaho biri ngombwa ndetse nkoreshe n'amaranga mutima bitewe n'ibyo nsomye. Ngaho nimukurikira uko nsoma kugira ngo namwe muze gusoma neza nk'uko nabikoze. Magirirane na mahoro. Magirirane yakundaga gukubaganira abandi bana mu ishuri. Bose bamuhaga kato ngo atabakubita. Ntiyitaga ku masomo kuko igihe kinini yiberaga mu mpaka zango turwane. Umunsi umwe umwarimu yamubajije ikibazo kiramunanira maze mahoro aragisubiza. Nuko atangira kwibaza impamvu ahora atsindwa kandi abandi batsinda. Magirirane abaza mahoro igituma wazi gusubiza neza. Mahora mubwira ko adakubaganye agakurikira umwarimu yigisha yamenya gusubiza. Magirirane yumva inama za mahoro yiyemeza kuzubahiriza. Kuva ubwo atangira kujya subiza neza bituma bumuhanga. Ndetse aza mu myanya ya mbere abikesheje izo nama. Ku munsi w'amanota Magirirane yasabye imbabazi bagenzi be yiyoroheje. Abasezeranya ko atazongera kubakubaganira, anashimira amahoro inama nziza yamugiriye. Twiga Ikinyarwanda. Abana muteze amatwi radio, mwakurikiye uko nasomye. Nizere ko buri wese yakurikiye uko nasomye. Reka nongere nsubiremo inshuro ya kabiri. Ku bafite ibitabo, nimureke tugendere hamwe dusoma. Abadafite ibitabo namwe mukomeze mukurikira uko nsoma kugira ngo namwe muzajye musoma neza mu gihe mufite ibyo musoma. Magirirane na mahoro. Magirirane yakundaga gukubaganira abandi bana mu ishuri. Bose bamuhaga kato ngo atabakubita. Ntiyitaga ku masomo kuko igihe kinini yiberaga mu mpaka zango turwane. Umunsi umwe umwarimu yamubajije ikibazo kiramunanira maze mahoro aragisubiza. Nuko atangira kwibaza impamvu ahora atsindwa kandi abandi batsinda. Magirirane abaza mahoro igituma wazi gusubiza neza. Mahoro amubwira ko adakubaganye agakurikira umwarimu yigisha yamenya gusubiza. Magirirane yumva inama za mahoro yiyemeza kuzubahiriza. Kuva ubwo atangira kujya subiza neza bituma bumuhanga. Ndetse aza mu myanya ya mbere abikesheje izo nama. Ku munsi w'amanota Magirirane yasabye imbabazi bagenzi be yiyoroheje. Abasezeranya ko atazongera kubakubaganira, anashimira amahoro inama nziza yamugiriye. Twiga Ikinyarwanda. Abana, muri uyu mwandiko tumaze gusoma harimo amagambo nshaka ko dusobanura kugira ngo bidufashe kurushaho kumva neza umwandiko wacu twese. Ijambo rya mbere ni ntiyitaga. Reka ndisubiremo ntiyitaga. Ngaho twese turisubiriremo rimwe ntiyitaga. None se bana, muzi icyo ntiyitaga bisobanura? Ntiyitaga bisobanura ntiyahaga agaciro. Reka ndikoreshe mu nteruro. Kamari ntiyitaga ku matungo ye nk'uko bikwiye. None se abana, namwe mushobora gukora indi nteruro mugashyiramo ijambo ntiyitaga. Ngaho nimukore interuro irimo ijambo ntiyitaga, muyibwire umuntu muri kumwe. Niba nta wundi muntu muri kumwe, interuro yawe uyivuge mu ijwi riranguruye. Murakoze cyane. Ngaho nimukurikire twiga ijambo rya kabiri. Ijambo rya kabiri ni abikesheje. Reka ndisubiremo abikesheje. Ngaho turisubiremo rimwe twese abikesheje. None se muzi icyo abikesheje bisobanura?
abikesheje bisobanura kubera. Ngaho nimutega amatwi mbaho urugero rw'interuro irimo ijambo abikesheje. Yabaye uwa mbere mu ishuri abikesheje gusoma ibitabo byinshi. Ni ukuvuga ko yabaye uwa mbere mu ishuri kubera gusoma ibitabo byinshi. Ngaho namwe nimukora indi interuro irimo ijambo abikesheje muyibwira umuntu mukuru muri kumwe. Niba uri wenyine, interuro yawe uyivuge mu ijwi riranguruye. Murakoze cyane. Reka nongere mbasomere umwandiko. Uko nsoma ndashaka ko namwe mukomeza gukurikira kugira ngo muze kubasha gusubiza neza ibibazo byo kumva umwandiko. Magirirane na Mahoro. Magirirane yakundaga gukubaganira abandi bana mu ishuri. Bose bamuhaga kato ngo atabakubita. Ntiyitaga ku masomo kuko igihe kinini yiberaga mu mpaka za ngo turwane. Abana, muribuka igisobanuro cy'ijambo ntiyitaga. Twabonye ko ntiyitaga bisobanura ntiyahaga agaciro. Ni ukuvuga ko Magirirane atahaga agaciro amasomo. Ngaho nimureke dukomeze dusome umwandiko wacu. Umunsi umwe, umwarimu yamubajije ikibazo kiramunanira maze Mahoro aragisubiza. Nuko atangira kwibaza impamvu ahora atsindwa kandi abandi batsinda. Magirirane abaza Mahoro igituma wazi gusubiza neza. Mahoro amubwira ko adakubaganye agakurikira umwarimu yigisha yamenya gusubiza. Magirirane yumva inama za Mahoro yiyemeza kuzubahiriza. Kuva ubwo atangira kujya asubiza neza bituma aba umuhanga. Ndetse aza mu myanya ya mbere abikesheje izo nama. Abana, muribuka igisobanuro cy'ijambo abikesheje. Abikesheje bisobanura kubera. Ni ukuvuga ko Magirirane yaje mu myanya ya mbere kubera inama Mahoro yari yamugiriye. Nimureke dukomeze dusome. Ku munsi w'amanota, Magirirane yasabye imbabazi bagenzi be yiyoroheje. Abasezeranya ko atazongera kubakubaganira, anashimira Mahoro inama nziza yamugiriye. Somera ku ishuri ndetse n'iwacu ndasoma ibitabo byanjye bifata neza uko bikwiye kandi nsinda ndi masomo kuko nzi gusoma ababyeyi banjye barezi namwe bayobozi muzirikana inshingano zanyu zo kudufasha kumenya gusoma aheza hejo hacu tuzahakesha gusoma bana tujye dukunda gusoma nge buri munsi mfata iminota 15 nasoma ibitabo abana bazi gusoma neza nibo batsinda amasomo neza. Abana muteze amatwi radio, umwandiko dusomye wabashimishije. Turimo gukurikira isomo ry'Ikinyarwanda rigenewe abanyeshuri biga mu mwaka wa gatatu. Ese muribuka ibyo mwari mwatekereje umwandiko uza kuvugaho mbere yuko dutangira kusoma? None se mwasanze ibyo mwari mwatekereje bihura n'ibyo twasomye mu mwandiko? Reka dusubize ibibazo byo kumva umwandiko, turebe niba twumvise neza uko byagenze mu mwandiko twasomye. Ikibazo cya mbere kirabaza ngo, kuki abandi bana bahaga Magirirane akato? Reka nkisubiremo, kuki abandi bana bahaga Magirirane akato? Niba wibuka igisubizo, ngaho kibwira umuntu muri kumwe. Niba uri wenyine, uvuge igisubizo mu ijwi riranguruye. Thank you.
murakoze cyane. Nizere ko mwese mwabikoze neza. Abandi bana bahaga amagirira na kato ngo atabakubita. Nimutega amatwi mbabaza ikibazo cya kabiri. Mahora asubije neza ikibazo, magirirane yakoze iki? Reka nkisubiremo. Mahora asubije neza ikibazo, magirirane yakoze iki? Ngaho bwira igisubizo cyawe umuntu mukuru muri kumwe cyangwa niba uri wenyine uvuge mu ijwi riranguruye igisubizo cyawe. Murakoze cyane. Mahora asubije neza ikibazo, magirirane yamubajije igituma azi gusubiza neza mu ishuri. Ngaho nimutega amatwi mbabaza ikibazo cya gatatu. Mahoro yabigenje ate magirirane amaze kumubaza? Reka nkisubiremo. Mahoro yabigenje ate magirirane amaze kumubaza? Magirirane amaze kumubaza, Mahoro yamugiriye inama. Abana, ni irihe somo dukuye mu mwandiko twize uyu munsi? Ni byiza cyane. Mu mwandiko twize uyu munsi dukuremo isomo ryo gutanga imbabazi kubazidusaba no gusaba imbabazi abo twakoshereje. Babyeyi, nimwibuke ko mushobora gufasha abana banyu gusubiramo amasomo mubatiza telefoni hanyuma bagasubiza ibibazo byoherezwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda. Ukanda akanyenyeri rimwe gatatu kane akadirishya hanyuma ugakurikiza amabwiriza. Ahangaha haboneka ibibazo ku banyeshuri bose guhera mu mwaka wa mbere w'amashuri abanza kugera mu mwaka wa gatandatu w'amashuri yisumbuye harimo na TVT. Abana muteze amatwi radio, byanshimishije cyane uyu munsi gusomera hamwe namwe umwandiko magirirane na mahoro. Mwabyishimiye namwe. Dutega amatwi umukoro. Uyu mwandiko mukomeze musome ubwanyu kandi musomera abo mubana mu rugo. Mukomeze kandi mukore imyitozo iri ku rupapuro rw'ijana na 186 n'urw'ijana na 187. Niba udafite igitabo cy'Ikinyarwanda ubwira abo mubana umwandiko twasomye uyu munsi. Mukomeze kandi musome ibindi bitabo by'Ikinyarwanda birahi wanyu mu rugo. Mu gihe muza gukora umwitozo wo gusoma, mugerageze gusoma neza amagambo n'interuro. Mugerageze kandi kwihuta no kuruhukaho biri ngombwa. Babyeyi namwe turabakangurira gukomeza gushishikariza abana banyu kwitabira iki kiganiro no kubafasha mu gihe barimo kugikurikira. Turabashishikariza kuzakurikira ni masomo y'Ikinyarwanda kuri radio. Nimumfashe dushimire UNICEF yatwemereye gukoresha uturirimbo twiza mwumvise muri iki kiganiro. Mwakoze cyane kwigana natwe.
Babyeyi, iri somo ry'Ikinyarwanda abana bize uyu munsi mushobora kongera kurisanga ku rubuga ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda gishyiraho amasomo atandukanye rwitwa e-learning.reb.rw cyangwa kuri YouTube channel yitwa Reb e-learning no kuri YouTube channel yitwa USAID Somumenye. Twiga Ikinyarwanda. Iki cyari kiganiro twiga Ikinyarwanda gikorwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda ku bufatanye na USAID Somumenye ku nkunga y'ikigo cy'Abanyamerika gishinzwe iterambere mpuzamahanga USAID. Mume urubuga some.